Okay. I'll call you back. See you. Hello guys. Muraho neza, mwiriwe, mwaramutse aho muri hose. Amazina yanjye nitwa Isimbi Sabrine, ndi umukinnyi w'amafilime nyarwanda. By'umwihariko ndi hano kubabwira inkuru nziza kuri filime ndi gukina yitwa Icyaha cya Mama. Nkakinamo nitwa Queen like a queen. Ariko iyi filime rero ni filime nziza, mukomeze muyirebe. Muri filime z'uruhererekane ziri guca mu Rwanda ndakeka iri nko mu myanya myiza y'imbere, nziza cyane, ifite abactress beza n'abacteurs beza. So inkuru nziza mbazaniye ni rero filime Icyaha cya Mama isanzwe ica kuri chaîne ya YouTube yitwa Umurimo TV Rwanda, n'undi ntizajya ikomeza igaca, ariko by'umwihariko inkuru nziza mbazaniye ni igiye kugicaho 3 mu cyumweru, 1 2 3 mu cyumweru. Mbaza ngo ni kwa kangahe? Kuwa mbere, kwa gatatu, hanyuma tugatangira weekend. Turi muri vibe no kwa gatanu. Amasaha ni yayandi saa 4 z'ijoro mu kadomo. Mujyeho mukarebe, muduhe ibitekerezo, mvuga ati bimeze bita, biryoshye, muduhe n'ibivuze umwuka, kandi muduhe n'ibitekerezo bigezweho. Tukomeze tubahe show, kandi mbibutse saa 4 za mu gitondo mu kadomo, hatarenzeho n'isegonda rimwe, jya unyarukira ku Murimo TV Rwanda kuri YouTube urebe Icyaha cya Mama. Zajya tukabonaho ba Mama Queen baragaye. So guys, ayo makuru nari mbafitiye, ubwo ni mirangara, ntimuzavuga ngo Queen ntiyababwiye. Rero kamujye kuvugana na sheri wanjye di. Kambwira. Kwa Patrick rworuriye. Patrick. Use Patrick urumva aragaki mu maso yanjye ngiye. Patrick ruhira. Ntabyo mvuga. Buretse. Nkora hiyo miteto we. Wipfuna uripfuna se wipfuna. Mabaje ari kwipfuna mukaposi. Mama Queen. Kandi akwica. Mama Queen ntabwo uvuga nkwice. Nkwice. Subiramo ibyo bintu. Subiramo ibyo bintu. Subiramo ibiki. Je ubwo ikintu ngiye nshaka kukubwira nuko nabibwiye Queen, kandi bimubwira nkomeje yuko nzajyana nawe mu ntara hamwereka ababyeyi, namara kuba mwereka bikaba birahuye. Ubisubiyemo. Reka niki. Sawa. Uwo nta kintu cyo kukumva. Nsinco kumva. Nje ahubwo ngiye biranambabaje. Kuko. How? Umuntu niba ari ubusazi, niba ari iki sinzi. Urashaka gusaba wowe? Ahubwo se biki? Kubone se wabo niba batanshyigikiye ngomba kubana na Queen. Hanyuma se ngomba kubana na Queen twishingiye, kuko ubukwe bwo ntago bari abantu babwemera. Urashaka gutibaba? Ibaba mu biki? Urashaka gutibaba? Ibaba bwo. Uzi ko ntacyo tugira muri make, nta nama wagirwa. Nibyo ushaka? Aya Alex nakazajya ngeye ntesha umutwe kabisa. Okay. Aya uko niba Queen mukunda ndamukunda, kandi ngomba kubana nawe. Nago supporting kujyayo ukamupresenta, ariko kwishingira natangutera umugongo gutya. Uwo ni Alex. Kwishingira umva none urebe. Uyu mubyeyi we ntarakwemera. Niyo mpamvu nishingira nyine atanyemera. Naraki urukundo rwawe n'umukobwa we. Ugomba kumwerera imbuto ukigaragaza ko umwana mwiza. Nerera imbuto uramugore. Ufite future, ko mufite avenir nziza.
sibyo nibyo duharanira nk'inshuti yawe then ugiye kwipresenta ugiye kugira ute please I beg you in the name of Jesus reka kwishingira wagize amahirwe wagira umugisha Isa aragushyigikira Isa aragukunda ndashaka kukubaza ibi bintu umubiri mo kugeza ryari ni iki kibura niba se hakenewe n'indi support I'm ready for that ndagira ngo umisanzure be open umbwire look harya mugiye mubango ko byestaye ndagira ngo umbwire uko bimeze mbese muri make ubwo nasaba ubufasha ukuntu umukobwa wabo gasaba n'ubwo amafaranga ngo njyewe n'iki naba maze mu by'ukuri nta kibazo gihari nta kibazo gihari mu by'ukuri njyewe numva ubufasha nakabaye mbakeneraho ari ubwo ku mukobwa wanyu kandi kuba mwaramumpaye rwose ndabashimiye kandi biranyuze numva icyo gihagije cya kabiri asapotinze urukundo rwawe na Queen waba umusebeje nawe waba usebye nono ikintu cyaba kibabaje Tom waba wigaragaje ko utaye agaciro imbere waba wayimbwa waba ubaye umutindi kase kuko umutindi reba kuntu wambara neza wiyitaho ufite freshe ariko uriya mugore no waba ukufimye ko ubaye umutindi imbere cye sibyo uwo ni umugore ariko ibyo namukonfirma byose nkeka ko databukwe nta kibazo remember ura ni mother in law wejo hazaza nose databukwe ko ashyigikiye wenda ntashyigikiye ko nishingira ariko mu byo tunyuramo byose ari kumwe nanjye papa Queen yumvise iyo plan ufite ku mukobwa we yabigenze ahubwo we ikintu ukora ariko ntari nk'umusore uri mu rukundo ikintu wakora fata Queen umwizeze ko agomba kwambara akanzu no kambara ikote tukagushyigikira ibyo ndabyumva mugasezerana imbere y'Imana ariko mukanwa kamwishingiye Tom I'm telling you the truth ukoze ibintu mushizo barriers ibikuta imbere yanyu n'imigisha myinshi muzayiboroka ese Queen ndamukunda Alex niba mukunda kora ibi right God will support you we bless you yes the plans of God nuko mugomba gukora ubukwe ira ni projet yayo igomba kwishimangira mama Queen ntabwo yabitambika never ariko ukaramuko wabonye n'impeta impeta namwambitse ari impeta ukuntu yagoranye ariko ibisobanuro byakenewe none se niyaje birangiye ira ni sign none se n'ubukwe tuzabukora nabwo aze birangiye ubukwe buzaba Tom please tuzabukora atabizi se ndi kuri side yawe utambwira ko arwaye umutwe ubuzima bw'akazi Mama Queen sinamufasha kumenya ariko nawe urabizi agasuzuguro Mama Queen yansuzuguye biranga birandinda ushituka nyuma y'itoko kubera wowe umbushije kuzabukora umutima wakomeje n'icyo tufarika mbikubwiye kaza no kubimwumva atangiye gukubwira dada kuko sari impamvu akoze ariko nubwo sinzi uko nabyita ariko she's my wife kagira agasuzuguro karenze nanjye igihe bijya kwimva nkumva mbese ngiye nko kumukubita nazize ngo bikanga impamvu yanteye kurwa naje nsanga kuri telefone aho ukavuga n'abandi bagabo bya garagara n'umudamu ndamwumviriza azabahesha umugisha
yes humura ariko kwishingira mana nyagasani kwishingira we ni bibi mwaba mukoze umushinga mubi wo kwishingira ni umushinga mubi ni ivototi cast out irukana yo ibyo bintu bibi irukana tokesha rwose ibyo bintu none umva wararezwe ufite values nziza Queen agomba kumenya ko ubahisha Queen please ubahisha famille mwaba musebeje papa we ubashyigikira mwishingiye ndakumva neza Alex yes kandi abizi uko ushyigikiye cyane na data bukwe aranshyigikiye none se nta muntu n'umwe muri mwe iyo ushyigikiye mu kwishingira ariko umukunzi wanjye arabyemera kandi niba byemera ni njyewe nzabana nawe ntago nzabana nawe sinzabana na data bukwe cyangwa mbane na mabukwe mureke gukora ibintu mu buryo bw'amarangamutima ahubwo mukore ibintu mu bwenge do it wisely mukeneye wisdom niyo yabayobora ariko ni mugenda mu bintu by'amayimosiyo ibintu byanyu bizapfa none se urashaka kumbwira yuko zabana na Queen ryari bizasaba ko mbanza nkakonvenka uriya mugore nyina kugeza igihe ariko Tom baravuga ngo inkoni hirigiye igihe cyarageze rero no igihe ni ryari niba mukunda uyu munsi nkaba nifuza kubana nawe uyu munsi ubwo wowe umbwira ngo igihe wumva ari ryari igihe nejo igihe ni none tugomba kubaho muri present tugomba gukundana nabo dukunda tukanabana igihe tubakunda ihirigiye bamujyana no bamujyana ariko wawe nahazajya wawe bamushingira urabizi ni abagabo byari bahindura ibitekerezo none se ndakubaza kuki ushaka guhindura mindset kuki ushaka kuyihindura ushaka guhindura imyumvire ko ndabizi neza uri mu bantu banze kwishingira why nyine ndamutse nkomeje kugigira gutya bikarangira Gabi namubwira ngo namubone ngamuha amafaranga ngo ahishire icyo kintu ngo ntazakivuge numva nyine afite ikintu kimuteye ubwoba ko nikijya hanze arajya nko mu bibazo nanjye naje musanga nza kumva nimba ari kuvugana ni Dina icyo navuze Dina kandi dada who is Dina winjira mu buzima bwanjye bw'umuryango wanjye akawinjira akamucingira njye nagerageje kwataka mama Queen ni irihe bantu n'abakunda mama Queen yigira nawe nyine binaritse byinshi nafashe umwanzuro bro naribize ngo nabyo mbikubwira Dina ngomba kumufata nkamukuramo amakuru yose amwitwariye Gabi irangegera ntago yatwara Queen nawe Queen yayemera kubera icyo atamwemera iraningegera si bakundanye se ariko bakundanyeho niba barakundanye kuki se barekuranye kuki barekuranye akaza kwa Tom ari impamvu you have love urukundo rujyana n'ubwenge note izayimoso ziraho ngaho please mbabarira rikagutukisha izina ryawe sinshaka kugaragara nk'umusenzi nyingegera imbere aho mugore uramugora agomba kukubaha please you are a man fight the good fight sibyo fight what the good fight but I know that God is on my side ariko kugeza akakanya ntago ngishoboye kwihangana Alex jewe nzabana na Queen mu nzira yose bizansaba kunyuramo yaba ari inzira y'ubukwe babyemera ziranja mu bushobozi bwanjye mbane nawe bibinyuze mu nzira yo kwishingira zishingira mbane nawe icyo nkeneye ni ukubana na Queen nta kindi kandi ubwo bimenye nyine ijambo ryanjye niryo bindi bitekerezo byawe simbizi niba ushyigikiye nushake dushwane nushaka ube imbere yanjye cyangwa n'ube mu ruhande rwanjye ibyo birakureba ariko menya yuko nkeneye Queen ku buryo natanga buri kimwe cyose nkabana nawe guzi icyo ari cyo cyose byansaba zabana na Queen urumva urwo rushako mwamujyemo mwishingiye twamaze turakundana kandi kuba dukundana birahagije turakundana kujya mu rushako rudafite imigisha iyihe migisha
iye migisha ko ababyeyi batiteguye kuduhesha umugisha kubera iki tutabana njyewe noneho nanabikubwira hano ubwo birenga uku kwezi ntabana nakwira uku kwezi ndakuguhaye Tom please wake up Alex sinkeneye kukumva kuki turi kumwe kuki wanyiyambasha none singikeneye kukumva ko nagushyigikiye ntabwo ushyigikiye ariko ntabwo ushyigikiye kandi kuba utashyigikiye ni ikibazo Tom ndagukunda niyo mpamvu nkwifuriza wamaze ibyiza byo kuntandukanya n'umukunzi wanjye dukora ngo ubuhe buko genda tuzongere guhuraho himba ibitekerezo Tom please come Tom yasasa mana Tom mufashe Tom uzagushyigikira uzakora ubukwe abitse tukanamenya ikintu gituma umugore wawe ategura gutanga amafaranga abamubikira ibanga ndi ku kadina mama Queen muramubwira kuvugisha ukuri nako mama Queen nyine wamwegera umva wamwegera umva papa Queen wamwegera cyangwa se ugatumizaho imiryango nk'uko nari ndimo mbikubwira mukaba mwabikemura rwose ariko Dina burya iyo nkurebye wowe ubonamo ikintu njyewe udashaka kukimbwira njye Dina kuvugisha ukuri aho harimo akantu ntazi ukuntu kameze uko kushaka kukuzi ko numva uzi kuki utakumbwira ukuri se ukuri nyine ni uko muri amakimbirane y'urugo rwanjye Dina ntacyo abiziho njye ubwayo namwibwiriye ngo Dina aya mahoro make abera mu rugo rwanjye ndamutse menye ko hari ikintu wowe ubiziho nzakwanga byiteka icyo kintu tumukora ikintu Dina nshaka kumufata nkamushyira ahantu hanjye nkamubabaza ku buryo ambwira buri kimwe kugeza kuri iriya banga rya mama Queen dada ni nabyo nshaka cyane I support you ushyigikiye Dina wakomeje kugira ngo ndi gukina nawe kambanze ngiye nkwice none uko nanjye uratera ndetse impuhwe nta mikino ngufitiye uravuga Dina uravuga uratera ndimo Dina ushobora kwitonda uzi ko njye nagukura mu mwuka urabizi uri kunyumva iyo ni intangiriro wumvisha wambwiye mbaze ikintu ushaka ukabyara Dina mama Queen yambwiye kuzi byose hari ibanga ubitse nshaka iryo banga rero ubitse rya mama Queen urimbwiriza isaha basi mfukura ukabyara mfukura ndakubwira interi sesemi we mbabara ukabyara mbabubwire kambwira ni ukuri kw'Imana mu ijuru nabanga ryezi icyo yakoze ni ukumugambanira gusa nabanga ryezi Dina ushobora kuba uzi ko ndi gukina shyaka ry'umugore ryavuze ko igihe nahereye Dina mbabarira no kuri kw'Imana ngiye kubara 1 2 3 mbabarira no kuri kw'Imana Dina ndakwikurira mu mwuka basi wankuyeho kino kintu Dina mbabarira umbwize ukuri vuga vuba
basi ngura kino kintu wiyise se nivuga ibanga ubitse ryasane kiravuga mbamubwiza ukuri zani nk'ikintu yakoze nuko ndamukira akangambanira kuko nanjye maramubaza amabanga abitse ngavuga uganda kubabare ngambwira nukuri ko Imana reka mubwize ukuri kwanjye ayowe ese natanyatse because ni ngawame mukira dini niche aya uravuga ngambwira rero kiravuga bakati vuga nakuretse ntabwo nongera gukora utarambwira mubwije ukuri zaninga ntakira no kwikimana n'amabanga yanze ahubwo ikeneye nuko yarambeshye nta kintu cyenzi nohera hereke wambara wakabyara wambara koko ntabwo uvuga wambara waratse kongera kutisubiza koko dina ntubanze kuvuga ngiye kukureka nakwereka ko kwisisa bwa nyuma